Nk'uko inkike n'imisozi bigose Yerusalemu, ni ko Uwiteka agose abantu be, nk'uko i Siyoni ari ururembo rw'umwami. Imisozi yose igose Yerusalemu, ni ko Uwiteka agose abantu be, kuko i Siyoni ari ururembo rw'umwami ukomeye. Niko tumeze mu mahanga, turi hagati y'ibigusha n'ibigeragezo, tumeze nk'akarungu mu mahwa, tugenda mu nyanja tumeze nk'ubwato bunini budashobora kuzarohama. Twashyizweho ikimenyetso, Uwiteka azi abantu be, n'amarembo y'ikuzimu nayo ntazadushobora. Twashyizweho ikimenyetso, Uwiteka azi abantu be, n'amarembo y'ikuzimu nayo ntazadushobora. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, ni ko Uwiteka agose abantu be. Haleluya, haleluya! Ngo uwo ninde umanutse imisozi acyanye ibibaya, azanye inkuru nziza y'Imana ivuga ku byo gucungurwa k'agakiza kacu? Haleluya! Uwo ni wo wamanutse aje gushaka, aje kureba we wazimiye muri iyi minsi. Amena. Ngo nk'uko inkike n'imisozi bigose i Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be. Ngo twashyizweho ikimenyetso. Haleluya! Urabizi neza nawe aho wicaye, urabizi ko washyizweho ikimenyetso, urabizi ko Uwiteka yagucunguye, ariko ukaba urimo kongera kugwa mu gasubira inyuma, ugashaka kugira ngo wongere ubabaze umwuka w'Imana. Ndakwinginga kugira ngo wongere ugaruke. Haleluya! Uwiteka wongera kugire neza, dore yicaye ku ntebe y'imbabazi. Aracyaguhamagara, ateze amaboko kugira ngo wongere ugaruke mu murongo. Birashoboka ari wowe wasubiye inyuma aka kanya keza urimo wumvira ijambo ry'Imana, mu cyubahiro cyawe urimo, mu rwego waba ukoramo rwose, ndakwinginze ngo wongere ugarukire umwuka w'Imana, dore agutegeye amaboko. Haleluya! Agutegeye amaboko, nta kintu na kimwe ushobora kuba wakora ngo Imana ntishobore kukubabarira. Icyo usabwa ni umutima umenetse wonyine gusa kugira ngo Uwiteka yongere akubabarire. Dore ababajwe n'uko wagiye ugasaya, ariko nanone akubwira ngo nuwongera ukisuzuma, ukisubiramo, dore agutegeye amaboko, afite umutima w'imbabazi wo kongera kuza kukubabarira. Naho ibyaha wakoze byatukura bigahinduka tukutuku, ngo bikongera ngo arabyeza bihinduke nk'ubwoya bw'intama, bwongere gusa nka sheregi. Ubwo rero nta kintu na kimwe wakoze cyatuma utagaruka kugira ngo Uwiteka wongere akubabarire. Ca bugufi, reka gutukisha izina ry'Imana, va mu bidafite umumaro. Haleluya, haleluya! Ndakwinginze ngo wongere ugaruke, wongere ugaruke mu murongo, Uwiteka nakugirire imbabazi. Ibyaha biraryoha, ariko nanone ndakwinginze ngo ubireke, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu, impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Nawe rero isuzuma uyu munsi, isuzuma uyu munsi, wongere urebe neza, uhitemo neza, wongere uhitemo ibifite umumaro, yuko isi irashirana no kwifuza kwayo. Isi uburyohe bumaze kuyishiramo, abantu barayirambiwe, isi igeze aho mu izina rya Yesu abantu ibashaririye cyane, kubera yuko ibintu biri gukorerwa muri iyi si ni agahamamunwa. Ariko kandi reka ijambo ry'Imana risohore, nicyo gihe. Ubwo rero umunyabwenge yakwiye kugendana n'ibihe, akamenya ibihe abantu barimo. Dore abantu bari bari mu gakiza k'Imana bakarambitse hasi, baragenda bisubirira mu bidafite umumaro, barongera basubira ku byo baretse, inzira y'agakiza bayishyira hasi, barongera rwose barasayisha, ariko ntabwo byari bikwiriye. Ndakwinginze mwene data ngo ongera garuka, garukira aho ngaho, Uwiteka dore agutegeye amaboko, yongera agutegeye amaboko, araguhamagara, araguhamagara ngo ngwino aguhe ubugingo buhoraho. Haleluya, haleluya! Araguhamagara. Ubwo rero ndabwira wowe udukurikiye akanya keza, rwose birashoboka ko wacitse intege ugasubira inyuma, ariko ibintu wagiyemo byose waje kubona yuko byaguhindukiye umwaku, waje kubona yuko nta mumaro bigufitiye. Dore waragiye urasayisha, ukora ibyaha, urasambana, dore wakoze ibyaha, uriba, dore wanyweye inzoga, ibyo byose. Ariko iyo bigeze nijoro, umutima wawe ukagucira urubanza, ukakubwira ngo ibi bintu byose urimo nta mahoro bizigera biguha. Kandi kuko nibyo, dore wabuze amahoro kandi ubura n'umuti wo kugira ngo wongere ugaruke mu nzu y'Imana, kubera yuko wagize isoni yuko abantu bazongera bakaguseka. Ariko nagira ngo nkubwire ko abantu naho baguseka ntacyo bitwaye. Icyari giteye isoni ni uko wabashe gukora ibyaha, none warabikoze. Kugaruka mu nzu y'Imana rero nta soni biteye. Ndaguhamagara, ndakwinginga kugira ngo wongere wisubiremo, uve mu bidafite umumaro, ureke ibyo byaha byawe, uve mu mwaku, ugaruke Kirisito yongere aguhe ubugingo, yongere aguhe ubuzima, yongere akubake, kuko warasenyutse rwose. Dore nta mahoro ukigira na mba. Uwiteka aragushaka kugira ngo yongere akomore, warakomeretse, yongere akugarure mu bikari byiwe, yongere akugaburire, yongere agusige, yongere akweze, yongere aguhindure, wongere uhinduke icyaremwe gishya, ubundi wongere ujye mu murongo w'abashimwa n'Imana. Aleluya! Isubiremo rero neza nawe. Ijambo ry'Imana icyo rikubwira, ntabwo utegereje ko hari uzaza kuguhanura wundi, ahubwo icyo umutima wawe ukubwira. Umwuka Wera waragiye wakugiraga inama, ariko ongera agaruka kugira ngo wongere ugendane n'Umwuka Wera, yongere akugire inama umunsi ku munsi. Amen.